Banyarwanda, banyarwandakazi pe, noneho uyu mwana aranyemeje. Uyu mwana ni umwana w'imyaka 8 wari uri gukina ino game. Nanjye musanze ahantu ari gukina, ni ukuri numva birantangaje pe, kubona umwana w'imyaka 8 wiga P5 akina game gutya. Mbega umwana we! Umwana uzi ko wagira niwe wakoze ino game we! Uzi njyewe ntajya ndenga no muri level 15, 20, ko umwana arakina akarasa indege. Uyu mwana afite talent kabisa, respect. Reba we, reba nk'ibintu aba akora, do reba, do reba we, reba ukuntu afata azimya bino bisasu. Uyu mwana kabisa no mu gisirikare yabisho. Do do reba, reba nacyo aragifashe. Witonde urebe noneho akantu agiye gukora, witonde urebe neza, do urebe. Uyu mwana kabisa arakubiye pe. Do reba ukuntu acengana na bino bisasu, do zino ndege zindi zicira ibintu by'ibiriro pe. Iyi game nibwo nabona uburyohe bwayo. Do bantu kabisa, mujye mukina ino game, mwibuke gusiga like. Do reba, do mana yanjye, reba ukuntu arasa. Pe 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 pe, uyu mwana arakubiye, respect kabisa. Ko uno mwana kabisa yiga P5, ariko urebe ukuntu akina ino game. Ngaho mbwira ngo uzi gukina game, mbwira ngo warusha uno mwana gukina ino game. Mwana game yuyumvishe mu maraso pe. Reba do, wabibonye neza. Do mana yanjye pe, sha hari abantu baba bafite impano bwite. Uwo mupeti ko nawe wasanga buriya hari icyo ashoboye mu ishuri, ari tête vide nkanjye pe. Ubu bya nyine bajya bavuga, Abanyarwanda baciye umugani ati: "Ntawubura icyo ashoboye", kuko uyu mwana ibintu ari gukora uri kubona biratandukanye pe. Do reba ukuntu arasa indege, do do. Aha urebe noneho, ucunge neza, urebe ukuntu agiye guhita asimbuka. Dore, dore ukuntu ahise agasimbukira. Witonde, dore sha, reba ukuntu azirasa po. Sha none ino game nibwo nabona uburyohe bwayo nyine tu. Umva, niba basi nyine ubona ino game nawe usanzwe uyikina, gusa nyine uno mwana tumushyigikiye kabisa, dukora like ndetse dutera comment, umva tunamufollowinga kabisa. Ubutaha tuzarebe izindi video azaba yakoze, tunakora subscribe abarayibona kuri YouTube, Instagram. Umva, amazina ni Sylvain Official kuri YouTube. Yo wihere ijisho umwana kabisa, tumushyigikiye kuko ararenze. Wandikemo Irakiza Sylvain, urahita ubona izindi video ze yagiye akora. Ni uko umwana ni umunyadukoryo pe. Do wabibonye, do nta kuntu arasa indege. Noneho sinzi ukuntu arasa, kubona arashe indege nk'eshanu icyarimwe, ibi bintu koko iyi game. Ariko nanjye umuntu mbona ngiye kuyiga ubutaha kabisa. Reba ukuntu azirasa we! Sha ibintu ni byiza pe, ibintu birarenze, birarenze, birarenze pe. Zamutse aragafashe, akariya arakarashe n'akariya arakarashe. Eko game we, ko nk'umupeti we ibintu wabyigiye he koko? Tu ntahusha icyo bita sniper kabisa. Uwo mwana yaba sniper mwiza, niba atari ibya video game simbizi, ariko urebeye rwose kuri video game kabisa nahita amuha nk'ipeti nk'irya colonel kabisa. Nawe nk'umufana uri kutwumva kabisa, uwo mwana mukurikirana muhe ipeti kuko ndubona ibintu by'igisirikare arabyumva pe. Dore atari ibya video game nyine, aho ubundi do mana yanjye, uwo mwana ararenze pe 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 pe. Anakarara karashe sha nyine. Amazina yo ni Sylvie Irakiza nk'ibisanzwe. Mukomeze nyabuna kugenda mumfollowinga, siga like, comment, mutubwira icyo twazo uyu mwana icyo yakongera. Gusa umwana we afite udukoryo twinshi cyane. Wowe wibuke gukora subscribe, ubundi wirebe utundi tuntu azaba arimo akora. Ni uko umwana arakubiye byo pe, si ukubeshya, si bya bindi byo uvuga, kuko urareba level araza kugera ko njya nkina iyi game. Kera najyaga nyikina ugasanga ntabwo ndenze no kuri level 10, 20, ariko uyu we ari gukina bwite ukagira niwe wakoze ino game. Do no hari ukuntu ari gucengana n'amasasu we burya. Y'aba basirikare nyine nabo ari hano babyitoreza burya. Ukuntu wagira we ni edit, kandi nta edit iri hano, yararimo akina, nanjye ndamucunga nkora screenshot atanabizi. Do pepepe, mwana ararenze, si ibyo gukabya, arakubiye pe! Do ririya arayirashe, do reba n'iyi arayirashe, ariko wabaye ukuntu arimo agenda acengana nazo. Hano baramurashe, ubwo hamanutse abandi basigaye. Ko se ubundi abasirikare barashira ryari we, tutabeshyanyije koko? Do abasirikari bo, n'undi aragiye, ko abasirikare aba bafite ni benshi. Ko se ubundi ko mperuka batanga abasirikari batatu, ababoya bakwiye kubona bafite abasirikare bageze muri 10 na gasozi barakamaze, ariko arakomeza agwane pe! Do mbonye ahantu aze kwitsimba nk'umusirikare uwo ari we wese, do ahise azamuka po, rarashe, rarashe, reba ukuntu agiye kuzivamo, do po, ara nuko azamutse, arabura ukuntu azamuka bitewe n'indege yo hejuru guhita imugonga, ariko uri kubona yagerageje. Do urebe, witonde urebe neza indege ukuntu agiye kuzishyira hasi. Do yayisize hasi, ubwo hasigaye imwe agiye guhita ajya ku yindi level. Do reba ahantu acengera amasasu, umwana kabisa ararenze, ni uwa mbere pe! Do uze urebe neza, witonde urebe neza ibintu agiye gukora, urebe mwana pe, ampaye nka data. Dore ukuntu agiye kuzicenga, dore nari nzi uko bamurashe neza, ariko ukuntu aho nahava ndahita nemera, arahavuye. Mana.